Ariko ndumva munamwishoboje, iyo mbishaka nkiviraho. Witonze, abantu ni habi byahatari. Cira hano, ciramo hano. Nibyo byifuzo byanjye. Nanjye nkeneye kongera kugenda neza mpagaze nk'abandi. Nitwa Rukundo Jean d'Amour, ndashaka kumenya uwandoze. Azi. Azi. Muramutse we, nimugirire impuhwe, nabizanye arakira, nabizanye Arakira. arakira, arakira. Arakira nawe. Aka kenda kari akawe? Akanjye. Ni akawe. Humura, humura, sibyo? Do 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 do. Ndapfuye we. Icyaki. Asuhuza cyane abakunzi ba Five Guys TV aho muri hirya no hino mu gihugu. Nitwa Junior, mu by'ukuri sinjya muri migozi mpambira. Reka mbasuhuze, mbifuriza ibihe byiza, mbabwira ngo kuba kumushwi ntabwo ari muheza agaca, buriya tubaho kubera Uhoraho Imana yacu. Ndabasuhuje cyane cyane mpereye ku Banyarwanda, abantu muba hano mu gihugu ndetse n'abari hanze yacyo. Mpera ku Barundi, mbabwira ngo mu Kirundi cyanyu ni sawa, ningera ku Batanzania mu Giswahili mbasuhuze kwa kundi kwanyu, babwira ngo bimeze bite mu Giswahili cyiza cyane. Uyu munsi ni ibintu bidasanzwe. Uyu yitwa Damuru cyangwa se Rikijo n'andi mazina menshi, ni Rasta. Mwaramumenye mu bigiye bitandukanye, muri interview nyinshi yagiye akora ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ndetse natwe hano kuri Five Guys TV si ubwa mbere mubonye Damuru tumufite hano kuri kamera zacu. Damuru ararwaye uburwayi amaranye igihe kinini. Damuru yadusobanuriye twese ko yarozwe, ndetse n'abantu bo muri famille, niba nibuka neza. Damu, harya byagenze bite mbere yuko njya kure? Hanini urumva njye nafashwe ndi umwana muto afite imyaka 5, ariko akaba ari umugizi wa nabi wari wabikoze. Bo uko iminsi yagendaga ishira, ajya ngenda imitego, biza kuvaho biranga, guhagarara bikanga, nkumva imitsi yo mu matako ntabwo igishaka ko mbuje gukambakamba, nkumva nibyo binyorohera. Sasa uko iminsi ikomeza kwicumacuma na kwa gukambakamba biranga, ubu circulation zanjye ni igare tu. Igare. Ubundi haciyemo ngira ngo nimba ari umwaka cyangwa se amezi 6 njye nawe dukora ikiganiro hano kuri Five Guys TV, ushobora kuba harimo nk'amezi 6 cyangwa se 8 gutyo. Ubundi uko iminsi igenda yicuma hagenda hahinduka iki? Birushaho kugenda byiyongera, kuko nta mpinduka nazo, impinduka ziboneka iyo wivuje. En plus nk'ibi rero aba ari amarozi, uko utivuza, uko iminsi igenda ishira, bigenda birushaho kumunga. Sasa abantu badukurikiye bo mbafitiye surprise, kubera ko Damuru ngira ngo hashize nk'ibyumweru nka 3 nimba atari 2, niba nibuka neza, tuvuganye kuri telefone, mubwira nti kugusura bimeze bite, mwisura ahantu yibera muri ghetto iwe. Damuru afite ghetto yiberamo, ahita ambwira ko hari gahunda yo kuvuzwa. Uyu muntu mubona umuri inyuma mu mugongo we, mu by'ukuri si umuntu ushinzwe kumutwara bya buri munsi, kuko ushinzwe kumutwara bya buri munsi we arahari. Ahubwo uyu amakuru ufite ngo ni sister we. Gahunda ihari uyu munsi, Damuru ngo ni ukujya kureba uburwayi bwe. Reka tubanze kwanza tuvugishe uyu muntu. Urahera ku mazina witwa. Nitwa Mutoni. Ubu rero uyu murwayi ureba Damuru ni musaza wanjye. Rero ubu ngubu turi kujya ndi kujya kumuvuza, umuvuzi twavuganye, kuko kurwara kwe birampangayikishije, mba mbabaye cyane, murana agahinda katajya gashira. Wowe ufite nk'imyaka ingahe? Mfite nk'imyaka 25. Abakobwa cyangwa abagore mujya mutinya kuvuga imyaka. Damuru nawe, umukuru ninde ubundi? Umukuru ni Damuru. Niwe ni Damuru, niwe mukuru. Damuru umusaza rwose, ubyemera? Gusaza se niyo turya, kandi burya nta n'uwifuza guhora ari uruhinja. Okay. Tuba dushyiramo amaburage fresh kugira ngo n'ubundi kabone n'ubwo ibibazo byaba bihari, ubundi Imana iba igomba kubikurikirana. Sasa kumuvuza, mugiye kumuvuza hehe? Ngiye kumuvuza kuko umuvuzi umuntu wamundangiye aba hanze, nanjye ntabwo mazi, ndi kugendera kuri telefone, yampaye nimero z'umuvuzi. Uyu nguyu Damu umbwira ko gahunda yo kwivuza ihari, ntiwigeze umbwira ibya sister wawe kari uzakujyana. Ubundi kubera iki? Nari nzi kuzishorera ukijyana kwivuza. Oya, umutwe umwe wigira inama yo gusara, kandi ikindi burya sister wanjye turakundana, nubwo murusha imyaka myinshi ho. Urashaje byongereye. Oya, gusaza ni ngombwa bo, ariko yakomeje gukora hirya no hino, akemera agakorera makeya, akabura amavuta yo kwisiga, akisiga igikotori nk'abana, kandi urabona ni inkumi yo gusabwa. Isa neza. So. Ubwo rero avuga ati mwene mama ngiye gupima amahirwe abona ari icyo Imana ikoze. Nakuvuza ubwo ya gahunda yo kurongora leta ijya mu bikorwa. Ubwo nyine abaterankunga nkamwe nimwe nkeneye, kuko n'umushere buriya bahari. Ufite chérie? Okay, ibintu bya chérie reka tube tukiyoreye, ubundi dukomeze. Sister, tugende tujye kwa muganga turebe ko ubundi Damuru ubumuga afite, tuvugishije ukuri njye njya mureba bukantera ubwoba. Aho bakurangiye wenda ujya kumuvuza, ufite icyizere kingana iki ko ibintu bishobora gucama ko aba yahaguruka? Ndagifite kuko nawe yanyohereje amavideo bamuvura, mbona yarakize, ubu ngubu ni mutaraga. Njyewe icyizere ndagifite. Uragifite. Ubwo niwe ugiye gusunika Damuru, tugakomeza. Abantu mukurikiye Five Guys TV, kugira ngo runo rugendo turukorane na Damuru ndetse na mushiki we, turebe ibijya mbere, turebe nimba Damuru ibintu byakunda koko. Damu, ufite icyizere? Burya no abarokore nibo bakunda kuvuga ati kwizera bitera kurema. Ubu rwose uri gutekereza ko biri buze kuvamo? Ewana, ahubwo nibicamo neza, Imana yandebye icyoroshye ikamukoreramo akabona ibintu ni normal. Ndakeka aha hantu haba ari ahangaha bandangiye. N'ubundi umugani amafoto batweretse ndabona ari aha aho hantu. Ari hano. Ariko hano hantu ni mu cyaro rero. Gahunda ihari, ubwo turi kwa muganga, niho tugeze, urugo rw'imiyenzi ubundi. Mbanze mbaze niba ari aha. Okay. Abaho muri aho. Reka tube twiganirira, agenda ubikurikirane. Abantu sitamu kuri gusubira inyuma, abantu b'abanyakigali kenshi cyangwa se abantu baba mu mijyi igiye itandukanye, biragoye gupfa kubona ahantu hari imiyenzi. Hano twibere ni mu cyaro, tuba twatembere imisozi. Uwo mugabo mubwire muri aho, yemwe wadufashije se kugira niba ari hano tukabona ukuntu twambutsa mu Arize ngo ni mwebwe nawe. Hano ni mu cyaro, hameze nk'iwacu. Amakuru se? Muraho neza. Umeze neza? Ni amahoro. Ihangane, tuba dufite amakamera turayagendana, ariko tuje kuvuza umurwayi, kandi Damuru ni umuntu abantu bazi, ni umusitari, ni umuntu abantu bose bifuza ko amera neza. Muganga ni wowe? Oya, muganga ari hariya mu ivuriro. Okay. Noneho uriya niwe wasunikaga uyu nguyu, kandi ndabona kuzamuka hano bitoroshye. Wadufasha kugira ngo Damuru tuhamugeze? Yo, nta kibazo. Damu, tugiye kuguterura nk'umwana mutoya. Ntacyo bitwaye, nushaka uzane nyigufashe. Turamutse duterura n'igare, fasha bikora gutya. Nibyo byiza guterura n'igare gutya. Akantu, sinzi. Bari kukarekeraho kuriya, ntacyo bitwaye. Nta kintu ushaka ugashyira hano gutya. Oya, katanyanduza. Katakwanduza? Ukunda icyangwe wa musore we. Erega nta mugore ngira umesera. Ubwo ni uko umushaka agomba kubanza Guterura akavuza. gutya. Ariko ndumva munamwishoboje, iyo mbishaka nkiviraho. Witonze, abantu ni habi byahatari. Kadamu, iyo abantu bakoresha umunyenga gutya, tuvugishije uko. Wese urareba ukabona njye mba nishimye kubona umuntu w'umusaza nkanjye bamuterura nk'umwana. Ikibazo rata, ubwo si twashyira hasi hano, ariko hariya naho kuhurira urabona ko bigoye. None se ubwo ahantu bamuvurira ni he? Ni hanze aha ni? Mbanze mbaze muganga ko Ahubwo muganga uwo twakanabonanye akatuvugisha nimba bishoboka. Neza mikoro yanjye wowe. Ari hano hanze. Okay. Aravuze ngo ni kadiri, ubu nta kibazo twinjire. Ngo mwinjize. Fata gutya, ubwo turacyaterura. Aha ho nta kibazo. Muraho yemwe. Okay, neza mikoro yanjye. Yego. Ngira ngo gusuhuza umuntu ari muri metero zingahe biba bihagije. Mwebwe twavuganaga kuri telefone mu kanya, babwira ko mfite ko hari umurwayi mfite, musaza wanjye, njya kumubuza ndebe ko hari icyo mwamfasha. Okay, muga Umurwayi wawe amaze igihe kingana gite? Yafashwe afite imyaka 5. Afite imyaka 5. Okay. Ngenda banza gusaba uburenganzira bwo gufata amashusho ya hano, kuko Damuru ni umuntu tumaranye igihe, uburwayi bwe ndabuzi, ni umuntu tubana, yatuje kumuvuza ariko dufite kamera, hari ikibazo kuba mwakora ibyo bintu. Nta kibazo, nta kibazo. Uyu bamwita Nitwa Rukundo Jean d'Amour. Hano rero ni ukuvuga ngo turasuzuma, ntabwo wajya kuvura indwara utabanjije gusuzuma, sibyo? Ukamenya iyo ndwara iyo ariyo n'ikibitera n'aho yaturutse. Kuki mwatinze kumuvuza? Nta bushobozi nari mfite, niyo mpamvu natinze. Niko kuki mwatinze kumuvuza? Nari narabona ubushobozi, nari ndi kugenda ndura udufaranga. Okay, ni ukuvuga ngo hano turabanza tugasuzuma, tukareba iyo ndwara aho ituruka n'icyayiteye, sibyo byiza? Okay. Mushobora kumuterura tukamukarabya kugira ngo dusuzume. Ndagira ngo dufate ibizamini, sibyo? Genda imbere. Okay. Dufate ibizamini, sibyo? Ndagira ngo mumuterure. Ndamubura aho. Humura, humura, sibyo? Humura, wageze kwa muganga. Vanamo kano gatambaro, kavanemo. Ko ngako ni agatambaro ke ka kirasita ngo agendane. Se baramuvura akambaye, nakavanemo. Kavanemo, kavanemo. None se muje kuntegeka hano? Oya. Kandi muhite mufunga amatelefone yanyu, ntabwo nshaka amatelefone amvangira. Mufunge amatelefone yanyu. Tutazifunze se Oya, byatwaye? Tugiye kuvura, umva, ngiye kuvura ibyo mvura, ndabizi. Uje kuntegeka hano? Kandi mumuvanemo hano, ndashaka mufate ibizamini. Ndashaka ico mubanze mumuterure, mumwicaze. Ndashaka gutya mufashe. Ndamungiye kuguterura. Kuguterura ngiye. Ndamura afite n'ibiro rero. Igare yigeze inyuma. Ko murasha, sibyo? Abisi ni abagome, sibyo? Wihangane, ngiye kugufata ibizamini, sibyo? Yego. Nga wenda umuntu yabanza akakuvugisha mbere yuko mutangira gufasha umuvandimwe, ndavuga agiye nk'umunyamakuru. Wenda sinivuze, nitwa Junior, ndi umunyamakuru, nkorera igitangazamakuru cyitwa Five Guys TV Online. Damuru we turaziranye hashize igihe kinini, impamvu nazanye nawe nuko yari yambwiye ati hari gahunda yo kujya kwivuza. Rero uburwayi bwa Damuru ugiye nkurikije uburyo mbuzimo, yavuze nyine ko yarozwe. Ubu aka kanya umuntu ahita yibaza ni igiki wenda mugiye kumukorera, ni iki cyaha nk'umuntu icyizere wenda udukurikiye, bimeze bite? Reka mbanze mfate ibizamini. Nicyo kibanza. Nicyo kibanza. Okay. Ibindi birasaba. Muratuvugisha muri make. Sawa, nta kibazo. Uhumura. Ndashaka icu rikuvuyeho, sibyo? Mwasubiramo, ntabwo mikoro yari hafi. Urashaka? Ndashaka icu rimuvuyeho, ndashaka kumufata ibizamini. Cira hano, ciramo hano, cira hano kuri kano katsi. Utimvumye abagome n'abagambanyi. Mvumye abagome n'abagambanyi. Nkabavumira iburasirazuba. Nkabavumira iburasirazuba. Iburengerazuba. Iburengerazuba. Amajyepfo. Amajyepfo. Amajyaruguru. Amajyaruguru. Nkavumura ubuzima bwanjye. Nkavumura ubuzima bwanjye. Nkabaho nkakira. Nkabaho ngakira. Urakoze cyane. Noneho fata kano katsi kavuguti, tongera uburwayi bwawe icyo ushaka. Yewe Rukundo Jean d'Amour. Yego. Ndifuza kuba nakira. Yego. Nkagenda nk'uko nahoze. Yego. Ubumuga bugashira. Yego. Nibyo byifuzo byanjye. Nanjye nkeneye kongera kugenda neza mpagaze nk'abandi. Ukagenda nk'abandi. Utwo twatsi tubucukunyemo hano. Fata amazi yawe uyamene hano muri ino hembe. Menamo yora. Buhoro buhoro. Uvuga uti buhoro buhoro. Buhoro buhoro. Shiramo hano. Mara tatu, inshuro eshatu. Vuga amazina yawe. Nitwa Rukundo Jean d'Amour. Uti ndashaka kumenya uwandoze. Nitwa Rukundo Jean d'Amour, ndashaka kumenya uwandoze. Azi. Kandi azane n'ibyo yakoresheje andoga. Kandi azane n'ibyo yakoresheje andoga. Mbibone hano. Azabizanye. Uti nimbibona. Nzahigura. Uti ndatongereye. Ntongereye umugome n'umugambanyi. Amutongera iburasirazuba. Iburengerazuba. N'amajyepfo. Azabizanye. Mubone hano. Nitwa nde? Witwa nde? Nitwa Rukundo Jean d'Amour. Urakoze cyane. Fata rino hembe. Shira hano. Uti umugome wese ndamuvuma. Wankoreye bino bintu. Mubone. Ndatongera nkatongera Jean d'Amour. Nkamutongerera iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Umugome wese wabikoze mubone hano. Jean d'Amour. Ko mbona igihe kimwe uzamuka ikindi gihe ukagwa, ukabona utuntu tukakunyura mu myanya y'intoki. Ukunda abantu ntibakugarura urukundo. Ndabeshya? Jean d'Amour. None uriya muntu nimushika akaza muze mumpe umufuragiro. Ni 50,000. 50,000 muyabare nyabona. Muga nabaza. Nabaza akantu kamwe. Iryo jambo umufuragiro biba ari ukuvuga iki? Ni amafaranga y'icyezamuti. Icyezamuti nyine ubwo mu buryo busobanutse. Ni amafaranga baguha kugira ngo bigende bite? Kugira ngo mutangire muvure. Shike nuriya muntu. Hari ikindi? Nta kibazo. Fasha kutya Jean d'Amour. Ndaje. Amaze sange mwayabaze yuzuye. Sibyo? Amu akashobotse. Ntacyo ndayaguha ariko amurwayi wanjye akire. Urumva ritanuka. Yabare. Ngiye ntabwo ashinzwe kwakira amafaranga. Yabare ndeba. Yakoze kuri no hembe. Vuga niwe uje kuvuza? Ninjye uje kumukuvuza. Yakoze kuri no hembe. Vuga ibyifuzo byawe. Ndifuza ko umusaza wanjye Jean d'Amour yakira. Namara gukira muzaza kuyigura. Sibyo? Nta kibazo. Shyira hano. Icyangombwa ni uko akira. Shyira hano, zana hano. Muga Wowe n'umukubita. Nakongera nkabaza, aya mafaranga batanze, ibyo 50,000, wenda abantu baraza kutubabara, niyo mpamvu tuba duhari, ni ayo kuvura uyu? Nayo kuvura uyu, nkashika n'uriya muntu. Nyine 50, ubundi bikaba birangiye, mukamuvura akahaguruka akagenda? Ikindi gihe nibwo namara guhaguruka akagenda, muzaza guhigura. Mwihera amaso, nta kibazo. Nibyo nabazaga. Namara kugenda agahaguruka. Umva, ngenda avura, sibyo? Ariko wamugaye biti ngiye mvurira no ku mafoto no kuri telefone n'abari i Burayi. Uri kunyumva? Reka mvanemo ino ngofero, ubanze unandebe. Ariko mwana, biti Ibyo wambaye, wenda tugiye nko Ibi ni ibimfasha ngiye ku bakurambere banjye. Ibyo mvuga, ugiye nko kugasobanura ku kantu wambaye gutya, ibikariho byose baba Aka ngaka, sibyo? Ibi ngibi byihorere, hari impamvu. Ntukambaze byinshi, mwaje kuvuza, ntugire ibindi bintu umbaza. Yego. Mbabarira nifashirize. Nta kibazo, nta kibazo. Sibyo? Amahoro, amahoro. Dore, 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 dore. Witwa Jean d'Amour. Dore Jean d'Amour, ndamutonda, nkamutonda iburasirazuba, abakurambere, abakurambere, maze mukaza, mukaza, mugafasha umwana. Mutambuke, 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 mutambuke. Jean d'Amour, ko mbona bagutanzeho igitambo, bagutanzeho igitambo cy'ikimasa. Dore umwenda, dore ibintu bimeze nk'agahu k'ibyoya. Ahasigaye rero, ikintu ngiye kubakorera, ngiye gushika uriya muntu ahita aza. Hari ikindi murashaka kumenya uwabikoze? Nimumara kumumenya azanye na biriya bintu, sibyo? Nibwo nzaguha imiti, ariko tubanze tumenye uriya muntu wabikoze. Kandi nshaka ko akira. Nyine, ariko ndagira ngo uriya muntu wabikoze abanze azane biriya bintu. Ntabizona, ariko azakira. Azakira, turaba tumuteguye. Urumva, wa mwana w'umukobwa we? Nta kibazo. Turaba tumuteguye. Biriya bintu ni biza, sibyo? Nibyo byamuzirikaga, bikamuzirika, bigatuma atagenda. Adamu, dore rero, urumva bakurogeye mu ihembe n'akenda k'umwenda wawe niko bakurogeyemo, urumva? Kandi dore bagutanzeho igitambo cy'ikimasa, mugomba kugitanga. Nta kibazo, tuzajya. Dore rero, Jean d'Amour, uriya muntu ririya hembe bakurogeyemo araza arizanye na biriya bintu byose, araza abizanye na ririya hembe bakuzirikiyemo, urumva? Agiye kuza mukurure. Hari ikibazo mbajije, akabazo gato mbere y'uko mukora. Nari nshatse kubaza, mumbabarire mwe mwambujije kubaza, aho muba muri kurebera ibyo bintu ni hehe? Ahantu tuba turi kurebera bino bintu, ndi kurebera hano, urumva? Kimwe n'abariya bari i Burayi n'ahandi hose, barebera hano mu ihembe. Iyo banyohereje ifoto, dore, dore bose barebera hano muri rino hembe. Wasanze Damuru yararozwe nande? Uyu nguyu yarozwe na mukasi, ni mukasi. Ni mukaso Damuru? Mukadata arahari. Dore yamuzirikiye mu ihembe, dore bamutangaho igitambo cy'ikimasa n'akenda kiwe. Wenda muga nongeye kubabaza, muranyihanganira, niko kazi kanjye ka buri munsi. Icyo gikorwa kijyanye no kuvuga ngo gushika umuntu, mwari muvuze ko ngo ni gutuma ngo aza hano turi, ni ibintu binateye ubwoba wenda kubona uyu nguyu yongera kubona mukase. Ubanga gutyo, icyo gikorwa kiraza kugenda gite? Igikorwa ngiye gukora rero, ngiye kumushikira hariya hariya ureba hariya mu ruhimbi hariya hirya. Kamera zacu ziraba zemewe wenda ko igitambaro kivaho, ibyo ukora ukabikora? Oya. Kubera iki? Ni ukuvuga ibyo ngiye gukora ni njyewe ubizi. Bivuze ngo twe turaguma inyuma ahangaha? Muraguma hano inyuma. Wenda abantu badukurikiye bari kwibaza, inyuma ya kiriya gitambaro hari iki? Hari iki? Nta kintu gihari. Urashaka kujyayo? Oya. Kutubwira ibiriyo cyangwa se ukagikuraho tukahabona. Nyikure yose? Yego, tuhabone turebe cyangwa tunakubona ibyo uri buri gukora. Nta kibazo, niba wumva ntabwo bufite waza. Ntabwo ari njyewe ujyayo. Ni njyewe ujyayo hariya, ibyo ngiye gukora nibyo bizi. Ngira ngo ubwo mwadukorera ibyo nabyo tukareba. Yego. Muhumure, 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 muhumure. Sibyo? Muhumure. Ndashika, ndashika, nkashika, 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 mukaso Adamu akaza, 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 akazamo umusazi akituraza, ndamutongera, nkamutongera, ndamutongera, nkamutongera, nkamutongera iburasirazuba, iburengerazuba, nkatongera mukaso Adamu, maze akaza, akaza ngo arimo araza, ngo arimo araza, arimo araza, arimo araza, ndi kumureba, ndi kumureba. Araza mu kirere, araza mu kirere, araza mu kirere. Umva inageraho ngo mumubwire. Araza, araza, araza. Vayo, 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 vayo hano. Yaje, yaje. Wari waje. Vayo, uzane ibyo bintu byose, bizane, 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 bizane. We murantwitse, muranyishe, we murantwitse, muranyishe. Yibaba we, nabikuye ikibungo, nabizanye, nabizanye, nabizanye we, nabizanye. Ni ishyari, ni ishyari, ndi mukase, ndi mukase, muri kuntwika, mwantwitse. Yibaba we, muranyishe, murantwitse, yuda nabikuye ikibungo, muri kuntwika, muranyishe. Yibaba we, muranyishe, muri kunkubita we. Natanze ikimasa, natanze ikimasa kugira ngo azingame atazagenda. Ni ikimasa, ni ihembe, ni ihembe, ni ihembe nazanye, mu ihembe nabampaye, navugiye ikibungo mu Gisaka, niho nabikuye. Ye baba we, nabizanye, ngwino urebe, muri kunyica, murantwitse. Ye baba we, dore ukuntu mbaye koko. Ye baba we, ye baba we, muranyishe, muranyishe. Ye baba we, na ye baba we, nabishyize mu ihembe, ndataba, ndataba we, nabishyize mu ihembe, ndataba, ndahiye, ndapfuye. Ye baba we, uri kunyica, uri kuntwika, rekera wa mubyeyi we. Ababyeyi nimumbabarire, nabisabye mu ihembe, mbitaba mu giti cy'umuvumu. Ye baba we, ndangije ndenzaho n'itaka. Yewe, ye baba we, hoya nimumbabarire ababyeyi mwe, oya nimumbabarire nawe. Ye baba we, mumbabarire, ndahiye, ndapfuye, ndapfuye, muranyishe, oya muranyishe. Ye baba we, ko munyishe koko, nimumbabarire. Ye baba we, ndahiye, ndapfuye, ndarangiye. Ye baba we, babyeyi we, mandwa za mama we, ndapfuye we, ndapfuye we. Ugiye kubikorerwa, ugiye kubikorerwa. Uko ibugwa namukore, nawe ugiye kubikorerwa, nawe ugiye. Uri kunkubita, ye baba we, ye baba we, uri kunkubita, ndekera, wambabarira, mbabarira, dore n'ibi nabizanye mubyeyi. Ye baba we, nimumbabarire, ndahiye, ndahiye, uri kunyica, rekera aho, uri kunkubita cyane. Dore, dore uyu ni umwenda we. Ye baba we, ndahiye, ndapfuye. Umwenda w'ubanye? Ni ishyari, nawubonye, nawubonye arimo gukina umupira, ndawujyana, ndawutwara, ndawutwara ngo mwumuzingire mahinamirane atazagenda. Dore n'ibi byose ni inyatsi ngo atazagira icyo ageraho. Dore harimo n'ikinono cy'inka bampaye mubyeyi we, reba, natanzeho ikimasa. Watanzeho ikimasa? Nyigurisha 300,000. Ye baba we. Uremera uramutanga? Ndamutanga ngo abe igitambo. Icyo ni igiki? Azingame. Iyi ni inyatsi, dore ibi ngibi ndagira ngo atazagira icyo ageraho, n'ababyeyi be bose n'abamuvindimwe bose be kuzamumenya, hatazagira umuntu n'umwe umuvuza. Dore ibi ngibi byose, iri hembe rero niryo bampaye ngo ndizane nditabane n'iki kinono. Noneho narangiza, mbabarira wintwika, ariko rekera aho ngaho, urimo kunyica. Oya, tega amatwi nyine, ndahiye, ariko uri kunyica cyane. Nuko ndangije nyine ndabitaba, mbishyira ahantu mu giti cy'umuvumu kugira ngo ndamutaba kugira ngo atazagira n'inyatsi, atazagira na kitageraho. Ni ibi ngibi. Urazamuka ikindi gihe ukaba. Nicyo cyatumye rero ngewe byose mbikora. Mu myanya y'intoki, ugakunda abantu ntibakugarura urukundo. Dore wabikoze none. Ntabwo nzongera, ntabwo. Mugari, ikibazo wenda nkuvugishijemo gakeya. Mu by'ukuri ibibereye aho wenda n'abantu babirebaga. Damuru we simbizi wenda ibyiyumvo bye. Ni gute mubigenje kugira ngo umunyabyaha agaragare? Agaragare. Mfite abakurambere, dore ihembe ngiri. Urabyumva, njye ntabwo nabishobora, sibyo? Ariko mfite abakurambere babikora, urabyumva? Burya hari ibigaragara n'ibitagaragara. Njye ndi umuntu nkamwe, ariko mfite nanjye ababikora nibo babikoze, bakamuzana mu bicu mu kirere. Ikigome nk'iki bakaza bakagitura hano. Niyo mpamvu ngira ngo ibintu yakoreye Damuru rero nawe bimugaruke, azingame nk'uko yakoze uriya mwana, urumva? Muganga, wenda nongeye kubaza akandi kabazo. Mfite utubazo nka tunga nshaka kukubaza tubiri, ariko akambere karabaza abantu. Damuru afite abantu bamukunda, afite abantu bababajwe n'uburwayi bwe. Ubu wenda nubwo habonetse abo bamwangije, bigiye kugenda bite kugira ngo Damuru nyine ahaguruke nk'uko wabitanguruke? Kugira ngo ahaguruke noneho Damuru, ni ukuvuga ngo agiye gushaka ibyo mukasi yakoresheje kiriya kimasa, akizane tugitangeho ibitambo. Hanyuma nitumara gutangaho igitambo, Damuru mfite umuti ngomba kumuha agahaguruka. Akagenda n'abatari abangaba baravurwa. Kubera icyo ari ngombwa ko habanza kuza ibyo bitambo nta Kubera yuko mukase nawe yamutanzeho igitambo. Ibyo mukase yakoresheje nibyo Damuru agomba gukoresha. Harya ni ibiki? Kiriya kimasa nicyo cyangombwa. None se ubwo icyo gihe kiraza mukakizana hano turi, bigenda bite? Icyo kimasa murakizana, noneho biriya bintu mukasazanye tukabitamika kiriya kimasa, bari abazimu yamutejeje bose, tukabijyana mu birunga. Twebwe dufite uburyo ki yego. Tujye mu bijyanye wenda n'ibyo mukora, mufasha abantu. Ubundi indwara muvura wenda ni izihe? Indwara tuvura za karande mu bana bafite abazimu banywa ibitabi, urumva, abo bateze inda, n'ibindi n'ibindi n'ibindi, ntarondora, n'ibindi byinshi cyane. Ikintu cyo gukora nkubwiza ukuri cyo ntavura ni sida yonyine na kanseri na diyabete. Ariko ibindi tubagerageza gufasha abantu binyuranye. Reka tuvuge wenda nk'ibibazo byo mu ngo, umugore n'umugabo. Ni ibintu baba barabateze abanyamashyari. Umuntu akaza akagutega intanya, umuherahebya urubunga urarwemera, urubunga bakica babunga, sibyo? Izo ni za karande z'ibitegano. Ibyo turabafasha. Ahantu turi wenda abantu babibonye mu kanya dutangiye ikiganiro, twari hanze, ni ahantu mu cyaro rwose, biragoye gupfa kubona ubundi ahantu hari ingo z'imiyenzi nk'uku aho muba mwebwe. Tuvuge wenda nk'aba bantu baba bagukeneye, bakukura he? Ngewe mbaha nimero zanjye, mfite na WhatsApp. Iterambere ryaraje. Iterambere ryaraje. Ubwo bigenza ute nyine, bakubona bate? Abari iyo ngiyo hanze, ubwo ni ukuvuga ngo mbaha WhatsApp, nimero za WhatsApp zanjye, bakanyohereza amafoto yabo. Urumva neza wa mwana we, bakanyohereza amafoto yabo, bakanyohereza n'agafuragiro, nk'abavura bariyongewe ku matelefoni. Umuntu adahari ataje hano. N'amazina yawe ukayohereza, nkakuvura uriyongeye, uriyongeye. Nyine uburyo bigendamo, wenda umuntu akubajije uburyo ubigenza ute? Nakubwiye, unyohereza ifoto kuri WhatsApp n'amazina yawe. Una WhatsApp uyifite? Mba nyifite. Dore ngiye aka ni umuntu uri mu Burayi, nako yanyohereje, ako nari ifite nagahaye umwana. Na nimero nanaziguha. Nanaziguha. Izo wenda banyuza hayo mafoto kuri WhatsApp, izo kuri WhatsApp. Ako nazi kubwira se? Kireba neza nta kibazo, yego. Nazi kubwira. Ndashaje wa mwana we. Ni 0 7 8 47 13. Uyu ni 8 8 5 1. Subiramo Inomero. Zeru. Ntabwo wazivuga wihuta kugira ngo 078 47 13 8 5 1. Iyo ngiyo niyo uba ufite kuri WhatsApp. Bivuze ngo ufite telefone zawe ebyiri gutya, abantu bagukeneye biraborohera bakakugeraho. Aka ngaka ni ak'umuntu yanyoherereje iyo ngiyo. Kugira ngo nibazajya bankenera, ako nari mfite nagahaye umwana wanjye. Okay. Reka nsezere abo twari turi kumwe no kuri Five Guys TV, nitwa Junior, ni hano twari twibereye, twari twaje kuvuza Damuru. Damuru ngo ni birebire kugira ngo avurwe, ariko ngo birashoboka. Reka mbasezere mbabwiye ngo nabaremeye nimero za muganga ngizo, niba nawe ufite ikibazo waba uri mu Rwanda cyangwa se utari n'ahari uri hanze y'igihugu simbizi, iyo aranje kuri iyo nimero nabaremeye muragura akantu. Ndabakunda cyane cyane.